ibyo ndabona jaride tubyiro tambya kuba gutejera kabe gaterwa mu yongese warayineye ariko se bro abagije mu nitsiga ariko nta numwe gitanga filime zimeze neza ubu tuzabigenza dute ko ubwo sura kiri guhirahira utumwanya wajya gushaka filime kuba DJ koko nyase nene nakura gasobanuye kameze neza ibyo byaroroshye fata telefone yawe uje kuri Google wandike mu watch akadomo agasobanuye XYZ singizi filime nziza agasobanuye kameze neza koko ngisho kuri boku dikigero mu singizi filime nziza tugenda aho byakemutse byarakemutse God have mercy upon us. Umbasha witeye mwakutenye ko nabene wanyu ndaguhene ndakuvunye njewe. Ushaka wena nama bisongo. Umva na uvunye w'Imana itare. Hagara. Kuna aga wahenya mu bako. Bizaguteye icaka sha wa mujinga. Nibi ntari cyaka uzampa amazi yo kubinywesha. Yes, I love them whenever you could have asked us. Bandits! Imbramukorong hangers, Shinjakurimina, because I've got the Tarbisha Manogutara Kogi Dagus and Ziva Fash. Two of Fashitis. Kurera! Carry them getting or Jariani would ruin the Uru Sinagosina and I'm serious shoot. Ninden up then and I knew a curry. A Hoka Voka going in that way, when I knew a machine. Who killed that quarter? What? Gaga Chirawa died. I could tell and touching Gabisha Munichi Tondo. You don't want to
Gaperu pachira piripiri pose anda gupendo zipichipi macha gupasa pisa wanjishu. Omigiria pimacha na piripiri na gapembani magupimu muyajomu gapu. Kendo shina ya rabita. Utanu sebji. Jindezo. Ayo manyo kosea nga mumu chamakari sote angi mikandama. Nyumvira rizu. Ugoe ya mugonjana saka kuhu tuaturi guchini watiri kurguani na mshusho. Aliko njara kandika undiku ute wateye maminda. Kumufasi za kundera. Nunyishuri rishuri. Wakandi wetraza amari muda. Deka shaku mandu mwarimu ndu mwarimu ariko umuhungu yayaga uhita wirwana ako kanyu utitenga umwana azajya mu ishuri cyangwa ntazajya uko kwirwana rero niko kuri kongera ugasanga umwana ntabana n'abadeyi be nabaye mali baba kwari indizi hamwe abwo bufi ndu wowe wigisha wowe wigisha nafata zaza nkugure bombe iki wese wavuye mu ishuri ubwo nari be amasomo ngo bande mu ishuri ariko abadeyi b'iki gihe njye imana ingize leta rwose Umusaraso azaje tete. Naje mure ariko baza kundegera bambira ngo abuze amafaranga yo kurera umwana. Namutambika misasu cyangwa mukatira burundu. Oh my god. Kuko nawe yabatanye n'uwishe umuntu. Fata iki gicete cyane cyo kugura bambo ngabanyamagambo wa cyane. Ubonye zanjye kirage cyane nana cyane. Mumu bantu. Urangere. Ubusirana kirame. Soga kuri yanyirukanye mu rugo rwe. Nashaka meya guhaya kato nk'abarwayi ba Ebola. Ama Jude Black yararirimbye neza ati urari. Chatekanga yangu na mazibiri ni mwacho kuisari kwa nusu burcho zaifamu. What? Zaifamu atasana wa uza yunguramu kukwa wande. Zami wazenyo. Ibibazo bya indirimbo se cyandire ariko ko n'umufite umushiwa w'umugore utwite inda ya meza abiri wamutese washyanuye cyangwa urabona binyanditse mu gahanga umva ibyo tubireke dukora iki umva nabuzima ihango urabimbye asumbanye mu muganga cyandi umunyabuzima ariko wamfasha nka mukuru wanjye nkufasha umbonye bitaro se cyangwa umbonye mo famasi ugashaka kunyara unanye ndo umubyeyi di kabyara byiru tugigana na babyeyi washara utambira umuntu waguteye ewe kumbita gafuna kwa twa mama ni mukubwira suri ribu uru rukiko cyangwa uri guverine mumbwira rimwe nawe mubwiye mumbwira kabi nawe mubwiye cyo mumbwira gato nawe mubwiye kuryo ari musanyine wana naguteye nawe abwo bufite ariko se wakibona kora kubujije kuryamugaranya hato batazagutera inda yo nkenya yagiye mwe bayine magazi
none yingiye ni etike ni kene nshinwa ni nyakorea cyangwa ijevu byatangiye gute nyine yaransomye akimara kugusoma ankuramo ni forme aha ankuramo ni sutiye ankuramo ni ka iyo nyine wivuga burya ngina tero ibyo washatse kuvuga nabyumvisha icyo yakuyemo tugende mu nyere kumwe abatero